Muraho neza, mwongere kugira umunsi mwiza. Ubu rero tugiye gukomereza ku isomo twari twatanze ubushize rijyanye n'uturemajambo. Ubundi murabizi ko turi ku turemajambo, twari turi ku turemajambo tw'inshinga itondaguye, tubona utundi turemajambo dushobora kwiyunga n'utwo turemajambo twa tundi twifatizo uko ari tune, ari two indanganshinga, tubona indangagihe, umuzi ndetse n'icyuzuzo. Ubu rero tugiye kwirebera icyuzuzo, nicyo bita umusozo, nitwo nakoresheje. Reka dukoreshe umusozo ndetse n'umusozo. Ubu rero tugiye kwirebera akandi karemajambo gashobora kwiyunga na twa turemajambo nanone twiyunga n'inshinga itondaguye. Ubu rero tugiye kwirebera icyo bita indangacyuzuzo. Ko aho duherukira twari turi kureba icyo bita twarebaga impakanyi, twarebye n'utuno twari two tubona impakanyi, twabonye ko impakanyi ari, tubona impakanyi yiyunga akaba ari ta na ni cyangwa iku na i cyangwa se iku. Uno wari ukwiba, ukavuga ngo kutiba, kutaiba, umusozo a. Kudateka, ukaba wavuga ngo kutateka, umusozo a. Tubona na iku, ukaba wavuga ngo wigenda, hari u i genda, umusozo. Ni ayo magambo none nagiye ntanga. Bo rero ubu ngubu tugiye kwirebera: ese indangacyuzuzo yo ni iki? Ushobora kwibaza ngo indangacyuzuzo ni iki? Ese igabanyijemo amoko? Yego, igisubizo ni yego, kuko indangacyuzuzo nayo irimo amoko. Indangacyuzuzo rero, indangacyuzuzo cyangwa se inyibutsacyuzuzo, tuvuga ko indangacyuzuzo ni akaremajambo k'inshinga kerekana icyuzuzo cy'inshinga. Rero ni nayo mpamvu hagomba kubaho amoko y'indangacyuzuzo. Ni amoko angahe? Ni abiri. Dusangamo indangacyuzuzo ngaruka, tugasangamo indangacyuzuzo zisanzwe cyangwa se zisanzwe. Ubundi indangacyuzuzo ngaruka iba imeze ite? Yibutsa ruhamwa y'inshinga. Ni ukuvuga ko rero ingingo ibumbiye mu nshinga igaruka kuri ruhamwa. Ingingo yose ibumbiye mu nshinga n'ubundi igaruka kuri ruhamwa. Tuba tugira amoko y'inshinga, amoko y'interuro ni angahe? Ni amoko agera muri atatu: ruhamwa, inshinga n'icyuzuzo. Wenda hakaza hajyamo n'utundi ayandi moko, ariko ayo ngayo ni amoko azwi neza ko ari nayo fatizo yo mu nteruro. Rero hari n'ingoma rero hari indangacyuzuzo ngaruka ya i, noneho igakoreshwa imbere y'imizi itangiwe n'iki? N'ingombajwi n'indangacyuzuzo ngaruka ya ubwo i ikorana n'ingombajwi i. Indangacyuzuzo ngaruka ya i yonyine ikorana n'ingombajwi, mu gihe indangacyuzuzo ya i ikorana n'inyajwi nyine hagati, imbere y'imizi itangiwe n'inyajwi, imbere y'imizi itangiwe n'inyajwi. Yewe, noneho reka turebe nk'urugero ya i, ukavuga ngo barivuga, abagabo barivuga. Nk'uko biri igisobanuro kiri kuza mu ki? Mu nshinga. Icyuzuzo kiri kuza mu nshinga barivuga. Ntabwo ari ngombwa ko dushyiraho ibindi, ariko barivuga, kavuga ngo baraivuga, umusozo a. Kavuga ngo ndiyumva, ndiyumva. Hano rero ndiyumva, hano turitabaza indangacyuzuzo cyangwa se inyibutsacyuzuzo iyi nshinga irimo. Bari niba ndivuze ngo ndivuga, ubwo turashyiramo iyi ko nyine gutangizwa n'iki? Igira n'inyajwi, iri mu muzi w'iki? Urimo inyajwi, sibyo? Imizi itangiwe n'inyajwi, iraba itangiwe n'inyajwi. Ukaba wavuga ngo nara. Iyi ra uzi icyo ari cyo? Iyi ra ni ya yindi y'indangagihe. Nara i vuga, umusozo a. Noneho turiyubaha, turiyubaha, ari tura i ku nshinga kubaha, ubaha, umusozo a. Tujye iyo ni indangacyuzuzo ya mbere, ariyo bita indangacyuzuzo yihe? Indangacyuzuzo ngaruka. Turi kureba indangacyuzuzo noneho zisanzwe. Ziba zimeze zite rero? Izi zibutsa ruhamwa yabaye icyuzuzo muri Ngenga yo no mu nteko zose. Ruhamwa yabaye icyuzuzo muri Ngenga no mu nteko zose. Twavuga ngo rero aho ruhamwa yabaye icyuzuzo, twavuga ngo mu bumwe, twavuga ngo arankunda, karankunda, kari wenda niba ari arankunda, a ra bakunshinga gukunda, ariko bitaravuga kuvuga ngo na ya na ukayibutsa yo muri Ngenga, ukavuga ngo na kunda, umusozo a. Kavuga ngo ukaba wavuga ngo ubwinshi, mu bwinshi noneho ukaba wavuga ngo baradukunda, baradukunda, aha ni baratukunda, umusozo a. Rero hano ntabwo njya mvuga amategeko y'igenamajwi kuko ntabwo turabigeraho. Gusa nyine ushaka nk'ijambo wabonye kuri video ukaba uti: "Se iri jambo itegeko ry'igenamajwi ni irihe?" Nta kibazo, nahita ndiguha cyane ko nimero ari iyo ngiyo. Mbona aha rero twari turi kureba icyo bita indangacyuzuzo. Indangacyuzuzo, tubonye indangacyuzuzo isanzwe, indangacyuzuzo ngaruka. None indangacyuzuzo isanzwe nayo rero hari uburyo noneho ushobora kujya no mu nteko zose none ikajya muri Ngenga zose, muri Ngenga zose z'iki, muri Ngenga tugira zose. Ukaba wavuga ati wenda niba ari mu, baravuga ngo waramukunze, u a r mu kunda, umusozo e, umusozo ye, yes. Ukaba wavuga ngo niba ari mu ba mu, ukaba ngo wenda tuvuge ngo nka ya, ukaba ngo ndayashaka, nara ya shaka, umusozo a. Ako hano zihita zijyana indangacyuzuzo, zihita zijyana mu nteko zose. Hano tuba turi ku ndangacyuzuzo, turazibonye, tubonye ko irimo ibice bibiri, turayibonye, tubonyeho muri make. Niba ari byinshi ushaka ku ndangacyuzuzo, wanyandikira nta kibazo kuri iyo nimero, nta kibazo, ndagusubiza nkusubiza. Ubu rero reka tuzagaruke twirebera impakanyi. Ese impakanyi nayo ishobora kwiyunga mu nshinga itondaguye? Yego, niko biri. Tuzabireba turebe ese yiyungamo gute. Murakoze cyane rero, mukomeze kugira umunsi mwiza, ari nako nyine mbashishikariza kongera gusharinga ndetse no gutanga comment kugira ngo ndebe ese ni igiki ukeneye. Niba ari video wumva ushaka, niba ari nyine isomo wumva ushaka runaka, nta kibazo, ndarigutegurira nkaba narikugezaho, cyane ko nyine ndi hano ku bwanyu. Ciao ciao rero, ndabakunda cyane, mugire umunsi mwiza.